ashimwe cyane. Umurongo nashaka baba ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rikwiriye. Urashaka kugira ikigeraho, ijambo rya Kristo reka rikwire muri wowe kandi cyitonderwa muri mfite ubwenge. Abarokore nyakuri barangwa n'ubwenge, barangwa no kubaha. Hari icyo uzageraho mu gihe ijambo ry'Imana ryavuye muri we. Umusore ijambo ry'Imana ryavuyemo nyabwenge ntararikira ibisindisha, ntararikira ubusambanyi, kuko ijambo ry'Imana ryaviriye muri we. Akora ibishimwa n'Imana, akora ibishimwa n'ababyeyi, akora ibishimwa n'umuyobozi w'ikigo, akora ibishimwa ahagana hose. Yesu ashimwe cyane. Ahagana hose arangwa n'ubuhamya bwiza. Bibiliya irambwira ngo igihe kimwe abamidiyani bari babamereye nabi, ngo Gideyoni aramanuka ava mu marangamutima y'ayandi, ava mu busambanyi, ava mu buyehesi, ava mu bwibone, ava mu budakufi, ava mu aramaramaza kugana bivamo. Aramanuka aca bugufi ajya gusakura ingano ngo azihisha Gideyoni. Hari ibintu dukwiriye guhisha Satani, hari ibintu dukwiriye guhisha intege nke. Bibiliya iravuga ngo Gideyoni aramanuka asakura ingano, atangira guhisha abamidiyani ingano z'iwabo. Aravuga ati nta mpamvu kugira ngo abamidiyani baturebere abanyabwenge bacu, abamidiyani badutwarire imitungo yacu. Mpumeka ndi muzima, kabone nubwo mvuka mu muryango ukennye, nubwo mvuka ahantu haciriritse, mvuka ahantu batize, mvuka ahantu hatagaragara amafaranga, ariko muri we yari afite intumbero, muri we yari afite intego z'umusaraba. Bibiliya iravuga ngo aramanuka mu rugamba aratwarana, asakura ingano kugira ngo azigire gute, azihisha abamidiyani. Hari ibintu ukwiriye guhisha Satani, hari ibintu ukwiriye guhisha imyuka mibi, hari ibintu ukwiriye guhisha ibitekerezo byawe, ukaguhisha ubwenge bwawe, ukabushinganisha muri Kristo. Nibwo imbaraga zawe zasohora, nibwo uzagira izina ryagutse, nibwo uzakora ikintu cy'abantu bashobora kwibaza mu mase muri uriya muryango haturuka umuntu ukomeye. Amen. Gideyoni yari afite impamvu imwemerera gusoza ntacyo agaragaje, ariko bitewe n'umutima wari ufite ubutwari, umutima wari ufite intego, umutima wari ufite ishaka, ajya guhisha ingano z'iwabo azihisha abamidiyani. Amen. Bibiliya iravuga ngo maze marayika w'Uwiteka abonye uwo musore wakoze imirimo y'ubutwari